Right, iyi ni za Film TV, za filime zigezweho, za filime mwakunze, za filime za zindi nawe uzi. Uyu munsi rero ngiye kubarangira akantu ka hatari, akantu karyoshye, agafilime k'urukundo, love story, agafilime keza cyane. Ni filime ifite inkuru y'umukobwa aba ari ku muhanda ari kwishakira amafaranga yo gutunga nyina, ariko ubwo mu nzira kiyongozi kijyamo igisore tu, igisore cy'igikire kiba gicigatiye indabyo, kigiye guporopoza umukobwa uba witwa Ange, za Ange sha. Ubwo bya bindi bajya amatwi yaraje byo gutera amavi, ivi yaritera rikanga kumera. Ange ati reka reka sha, umuntu nkawe utabona umwanya se sha namukunda mu biki? Ariko ako kanya umukobwa akimara kumucika ahita agenda asanga boss wa wa mutipe baba babikurikirana, ewana babinoza koko. Ubwo noneho wa mujyama ahita afata umwanzuro wo gufata ya mpeta yari agiye guha wa mukobwa, agahita ayisigira wa mukobwa uri gusabiriza. Kumbe sha ntamenye ko ibintu bigiye gutangira kuryoha, akaba atazi ko ariwe uzaba umukunzi we. Ubwo noneho kwa kundi iby'Imana yikorera, wa mukobwa nawe akavuga ati iki kimetundi bampaye ntamenya ari ibiki, reka ngisubize nyiracyo. Ubwo kugisubizayo sasa, umukobwa yagera ku muryango iwabo wa mujyama hari abakire, bya bindi ariko by'ubukire koko. Umukobwa ewana bakaramubwira nabi, ariko umukobwa akabyihanganira, akanabwira umutipe ati wowe watera ivi rimwe bagutera indobo ugahita ubigira ibintu bya danger. Umukobwa nawe ati wa gihungu umenya uri n'ikibwa. Ubwo rero umukobwa agahita atekereza wa muhungu impamvu yo gusabiriza, kumbe cya gikobwa cy'igisabirizi kiba cyarabayeho na miss sha. Ubwo rero agahita afata umwanzuro bagatangira kuganira, gutembera, akajya kumugurira imyenda wa muhungu, umukobwa akamutera makeup, noneho akagenda akaba icyuki kweri, akagenda akaba icyuki umukobwa, noneho bakajya kunywerana ha hantu cya gikobwa kiba cyanze kwemera ko babana, kimwe baba batereye ivi kikabyanga, kiba cyasohokanye na wa muboss wa mutipe. Aba bombi si ukubiryaho ye, akabiryaho icyo kunywa cyabo bakakifata, ubundi bakibyinira. Umuhungu agiye kurikopfora cya gikobwa kiba kije kirivanze, kwivanga, umutipe asaba akanya gatoya ngo yumve ibyo ari byo, cya kibosi cy'igihehesi nacyo kiba gitangiye kwiyongoza wa wundi ari umusabiriza. Cyakora filime ziri hano, iyi ni romantic movie rwose iryoshye. Ibindi ushobora kujya kuri YouTube channel yitwa Sam ukayikurikirana neza yose, ubundi ugakora subscribe kuri za Film TV, za filime zigezweho, za filime ziri hit nziza. Subscribe, subscribe here.